Meze mute bantu banjye? Uyu munsi tugiye kuganira ku bahanzi byibuze 100 abahanzi 100 bakorera mu gihugu cy'u Rwanda, abahanzi 100 b'Abanyarwanda bakorera mu gihugu cy'u Rwanda. Abahanzi 100 rero ni abakurikira. Mbere y'uko tubavuga, abahanzi rero niba warakoze subscribe ugende ukazogera kuri iyo bito iri hasi ukande subscribe, yanditseho subscribe, nurangiza ufungure inzogera ujye ubasha kureba ibiganiro byo kuri YouTube channel. Twagiye noneho tugiye kuvuga abahanzi 100 bo mu gihugu cy'u Rwanda. Umuhanzi wa mbere muramuzi cyane, umuhanzi w'icyamamare bamwita Bruce Melody. Umuhanzi wa kabiri bakamwita Meddy, uwa gatatu bakamwita The Ben, uwa kane bakamwita Kevin Kade, uwa gatanu bakamwita Kenny Sol, uwa gatandatu ni Element Eleeeh. Element Eleeeh uretse no kuba ari umunyamuziki we anakora na production n'utunganya indirimbo z'abahanzi. Uwa karindwi ni Davis D cyangwa Shani Boy, uwa munani ni Juno Kizigenza, uwa cyenda bamwita Zeo Trap, uwa 10 bakamwita Riderman, uwa 11 bamwita Kivumbi King, uwa 12 bakamwita Marina, uwa 13 ni Airways, uwa 14 bamwita Real Body, uwa 15 bakamwita Roskana, uwa 10 uyu bita Roskana afite indirimbo ebyiri, iyo bita Sesa n'iyo bita Mama. Uwa 16 bamwita Run Up, uwa 17 afite akaririmbo keza yasohoye ejo bundi, uwa 17 bamwita Bwiza, uwa 18 bamwita Microgeni ari mu ndirimbo yitwa Pressure ya Rock iri kuri YouTube channel Rock Entertainment. Iya 19 bamwita Director Gad wundi ukora amavideo y'ibyamamare byinshi hano mu Rwanda. Uwa 20 bakamwita DJ Phil Peter, uwa 21 bamwita Christopher Muneza, uwa 21 bakamwita Chris Eazy, uwa 22 bakamwita King James, 23 ni King James, uwa 24 bakamwita Kitoko, 25 bakamwita Gisupusupu, 26 bamwita Niyo Bosco, 27 bamwita Kizito Mihigo, 28 bamwita Platini. Ariko turajya tubavuga, harimo turabavuga muri rusange, harimo abitabye Imana ariko bari abanyamuziki nabo turajya tubavugamo. 29 bamwita Platini, 28 bamwita Platini P, 29 bamwita Digitox, 30 bamwita Kadafi Pro, 31 bakamwita Prince Kiss, 32 bamwita Bob Pro, ahandi ukora mix nyinshi z'abahanzi Bob Pro on mix, 33 bamwita Queen Cha, 34 bamwita Titi Brown. Ubwo turi kuvuga byibuze aba mu kinyejana cya 20 n'icya 21. 34 Titi Brown, 35 ni Calvin Mbanda, 36 ni Rio Yorode, 37 ni Iva Buravan, 38 ni Uncle Austin, 39 ni Nene Ngabo, 40 bamwita Safi Madiba, 41 bamwita Jackie, 41 bamwita Safi Madiba, 42 bamwita Frick, 43 bamwita Igor Mabano, 44 bakamwita Mico The Best, 45 bamwita Ruth Joel, 46 bamwita Social Mula, 47 bamwita Dani Nanone, 47 bamwita Dani Nanone, 48 bamwita Dani Vumbi, 49 bamwita Junior Rumaga, 50 bamwita Ruto, 51 bamwita Burikantu. Na buri nguni. 52 bamwita Silvizo, 53 bamwita Mitsutsu, 54 bamwita Bulldog, 55 bamwita Alyn Sano, 56 bamwita Bushali, 57 bamwita Savimbi, 58 bamwita Dumba, 59 bamwita DJ Brian, 60 ni Sean Breezy, 61 bamwita Rocky, 62 bamwita Tom Close, 63 bamwita Sein, 64 bamwita Fifi Raya, 65 bamwita Mr Kagame, 66 bamwita Alice Wood, 67 bamwita Loda, uyu nguyu we ni n'umuproducer kimwe na Prince Kiiiz, 68 bamwita Soso, 69 bamwita Young Grace, 70 bamwita Khalfan, 71 bamwita Young Grace, 71 bamwita Jay Polly, 72 bamwita Badrama, 73 bamwita Lil John, 74 bamwita Eva Muzik, 75 bamwita Israel. Ngo turi kuvuga n'abaremba indirimbo zo guhimbaza. 73 bamwita Dorcas, 74 Vestine, 75 ni Joe West, 76 ni Papa Cyangwe, 77 ni Fireman, 78 bamwita Sherrie Silver Foundation, Sherrie Silver, 79 bamwita France Mpundu, 80 ni Yago Pondati, 81 ni Fernando, 82 ni Active Again, 83 ni Knowless, 84 ni Every, 85 Yama, 86 bamwita Ukama, 87 bamwita Mistake, 88 bamwita Dramati, 89 bamwita Coxy, 90 bamwita DJ Pius, 91 bamwita Kayidi Gaju, 92 bamwita Paccy Kizito, 93 bamwita Ndi Umuntu, 94 bamwita Puta, 95 bamwita Axon, 96 bamwita KD, 97 bamwita Louange. Louange ni umwana nawe ugira indirimbo, afite indirimbo ahimba nawe, ni umuhanzi. 99 bamwita Turacyari kwa 99, harabura abantu babiri. 99 bamwita Mutima w'Ijana, bakamwita Mike Kayihura.